Ninde ukwiye iyi ntebe ndeba? Iyi ntebe ntipfa kwicarwaho na bose, ni intebe mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda, yicarwaho n'umunyabwenge ufite ubwitonzi n'ingeso nziza, ubushishozi, ubumenyi n'ubunararibonye, akaba afite ubumuga byo turabizi. Twarakurambagije Kananga dusanga watubera umugeni mwiza, reka tugutore tugutoranye muri benshi, usanzwe uri intore idatenguha abayitumye, kuko twagutumye mu karere ka Nyarugenge, ukazamura ufite ubumuga tukagushima, kuko intego yawe ari ubuvugizi bwacu. Reka dutore Kananga wanangiye kurambana n'abafite ubumuga, ati ngire aho mbageza kuko mfite aho mbavanye. Ngaho jya mu ngamba biragukwiye, amategeko arengera abafite ubumuga uyashyire ku isonga, iyi ntebe urayikwiye kuko uri smart. Imvugo yawe niyo ngiro koko wigiye ku birenge by'umubyeyi Kagame Paul. Ingero ni nyinshi genda zitanga. Za telefone wasabiye abo mu nzego za NCPD ubu zaraje ngo bahanahane amakuru atureba maze uwamugaye azamuke mu iterambere. Inyunganirangingo n'insimburangingo turazihabwa ku buntu. Imikino na siporo biha umurongo none ibikombe bitaha iwacu. Ubudaheza mu mashuri, mu nyubako za leta n'abikorera urabigenzura. Gukura abasabiriza ku muhanda no gushaka inkunga zabafasha ubigeze kure. Amakoperative washakiye inkunga amamiliyoni barayacakiye ubu barakataje biteza imbere. Amahugurwa wabasabiye barayahawe none ku murimo ni indashyikirwa, ni intore zitijanwa, ntibakiri imitwaro ku gihugu ahubwo ni ibisubizo mu miryango. Ubu barimo abadozi bahanga Made in Rwanda, baboha imipira y'abanyeshuri n'amafurari, iy'ababebe n'iy'abakuru. Barimo abahanzi, abasizi, aborozi n'abahinzi. Baravunja ifaranga ku ikoranabuhanga n'ibindi byinshi ntarondoye. Ibyo twagezeho tubikesha Kananga Richard watubereye ikiraro. Uwakoze ibi byose ari mu karere, nagera mu nteko ntazakora byinshi? Kananga nitumutora tuzagera kuri byinshi, kuko burya ngo uwahinze mu isambu itarumba no mu gihe cy'amapfa we arasarura. Tora Kananga Richard, advocacy niyo ntego. Mu buvuzi, imiyoborere myiza, mu butabera no mu bukungu, njye mbona nta wundi iyi ntebe ikwiye. Tuzagutora utubere intumwa nziza kuko n'ubundi uri intumwa ya rubanda.